Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi ndabasuhuje turi ku itariki ya 10 y'ukwezi kwa kabiri mu 2022. Kuri uyu munsi rero natumiye Bwana Bernard Ntaganda muzi kwa ba mu Rwanda akaba ari president washinze ishyaka PS imbere kuri iryo shyaka rero rikaba ryemewe no mu Rwanda. Bernard Ntaganda mukaba muzi ko bamufunze ubu ngubu ariko akaba gikomeje politiki. Bernard Ntaganda wiriwe mwiriwe ye byifashe bite hepfo iyo ngiyo turacyariho turagerageza none se kuvuga reka twinjire mu mizi ishyaka ryifashe rite ishyaka PS imbera kuri ni ishyaka nk'uko abanyarwanda barizi ni ishyaka ryashinzwe mu bihe bikomeye n'ubu kandi riracyari mu bihe bikomeye nubwo rero turi mu bihe bikomeye turacyagerageza guhangana n'ingoma y'igitugu ingoma ya FPR idashaka na busa ko haba urubuga rwa politiki mu Rwanda idashaka na busa ko abanyarwanda bisanzura bakavuga ibibari ku mutima yewe bakajya mu mashaka bashaka muri make rero sinava ko duhagaze nk'uko umwanzi abishaka ni ishyaka rikomeje wa murava waryo wo kurwanira igihugu cy'u Rwanda gihuriho n'abanyarwanda ariko byankurikirana politiki yaho ngaho nabonye barashatse kubakoma mu nkokora bashyira imbere mu kabunane ese bimeze bite nuko nkuko nkunda kubivuga uriya mu kabunane rwose muri PS imbere kuri nta kibazo aduteye ahubwo ikibazo agiteye ishyaka rya FPR bisa nkaho aribereye inyonjo kwe rero nakomeza ibye akomeze akorera ishyaka FPR akomeze akorera mukwa FPR mukabundane muri PS imbere kuri nta kibazo aduteye rwose nange mbisubiremo nge nkunda kuvuga ko ari wa muyobozi w'umugeri umuyobozi w'umugeri rero nta kibazo aduteye ishyaka n'abantu ishyaka n'abarwanashyaka ishyaka n'umurongo wa politiki utandukanye cyane cyane n'umurongo wa FPR kandi ibyo bintu muri PS byose turabifite ari umurongo wa politiki utandukanye n'uwa FPR ari abarwanashyaka bashaka ko ibintu bihinduka mu Rwanda ibyo byose turabifite mukabunani rwose nta kibazo aduteye nakomeze urugendo ariko ndakeka ko nawe atangiye kubona amasomo mwabonye ibiri kubera ku bantu nka ba Evode ngira ngo nawe simbi mwifuriza ariko ngira ngo azabona nawe yese wowe mu ishyaka ryawe ko ishyaka rya FDI inkingi hepfo ngaho bitwara ingabire kirebereye umuyobozi abarwanashyaka babacuza inkumbi barabica abandi barabafunga ese wowe ntabwo byakugendekeye gutyo mu barwanashyaka bawe erega ishyaka rya FPR umuntu wese cyangwa se ishyaka ryose yiyemeje kutavuga rumwe naryo abarwanashyaka babo baryo babona ibibazo bahura n'ibibazo ngira ngo twe badutangiye kera kuko kuva mu mwaka wa 2010 niho FPR yatangiye gucura gucura no kwica abantu bacu bo mu ishyaka rya PS imbere kuri ndagira ngo babanjije kwahoze ari umunyamabanga wanjye wihariye Bwana Rusangwa Aimable twamubuze kuva mu mwaka wa 2010 mu kwezi kwa gatanu mbere gato yuko bafunga nyuma yaho maze gufungurwa hari abantu bacu benshi twabuze harimo uwitwa Shyirambere Dominique hari n'abandi n'ubu ngubu tutazi irengero ryabo ariko ngira ngo ibyo turabimenyereye kandi tuzi n'impamvu FPR ibikora
ni nayo mpamvu ibyo byose bidashobora kuduca intege. Ariko se metre ntaganda kuvuga ngo murabimenyereye, none se muzakomeza muteka gatwe cyangwa mujya mubitekerezaho bizagenda bite? Ntago gutega gatwe sinzi niba ariko twabivuga, kuko ntago twemera gutega gatwe, yewe nta nubwo twemera gutega ijosi. Ni nayo mpamvu ibikorwa byose FPR idukorera ntago biduca intege. Ibyo rero kudacika intege ni kimwe mu byerekana ko tutagomba gutega gatwe cyangwa gutega ijosi. Gusa ndagira ngo mbwire Abanyarwanda bakurikirana iradiyo Inkingi, dufite ishyaka rya FPR gufunga, kwica, guhungisha abantu nibyo nibyo FPR yagize ibikorwa bya politiki. Birumvikana rero ko ibitambo bitazabura, kandi nk'uko murambivuga ntabwo rwose ukora politiki mu Rwanda, yewe ubanza no muri Afurika, ntabwo gukora politiki dushobora kuyikora hatabayeho ibitambo. Ibyo rero ni ibintu twiteguye, kuko nkeka ko turamutse dusubiye inyuma kubera iryo terabwoba rya FPR, ngira ngo twaba tuyihaye umwanya wo gukomeza iyo nzira yo kubuza Abanyarwanda uburyo, yo kubuza ko Abanyarwanda baharanira iyo mpinduka. Byumvikane rero sinava ko ari ugutega ijosi cyangwa se umutwe, navuga ko ahubwo twebwe twiyemeje guhangana n'ibikorwa bibi bya FPR, kabone n'iyo haba hari ibitambo, cyane ko n'ibitambo byabaye, ariko tuzakomeza urwo rugamba. Metre Nzikuru umunyamategeko, ndagira ngo wowe uri aho ngaho ugire icyo umbwira ku kintu cyitwa RIB. Ikintu cyitwa RIB maze iminsi mbona bitwaringa biravuga ati abo bantu birwa banzereza bakanshyira mu cyumba nk'abantu mu masaha 8-9 ntarya ntanywa. Ese RIB yaba ari ikintu gishya bashyizeho cy'iterabwoba kigerageje gutera ubwoba abanyapolitike, metre we nk'uko ubisesengura kuri hafi aho ngaho? RIB ubundi ni ijambo ry'Igifaransa ry'Icyongereza, mu Kinyarwanda twavuga ko ari urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha. Uretse kuba rero barahinduye amazina, ubundi RIB nicyo bitaga kera CID. RIB rero nta bitaniye na CID, kandi nkeka ko mu butegetsi bw'igitugu nk'ubwa FPR inzego nk'izo zishinzwe ubugenzacyaha, inzego zishinzwe kubungabunga wenda umutekano w'abantu, usanga izo nzego zikora mu kwakwa FPR, usanga izo nzego zidakorera Abanyarwanda ahubwo nyine zikorera inyungu za politiki. Nibyo koko Madamu Ingabire bamutumiza buri munsi, kandi iminsi yose yagiye ku RIB mba namuherekeje, ku buryo rero ibyo avuga byose cyangwa se ibyo mwumva rwose nibyo mba mpibereye, kuko mba namuherekeje. Ariko kandi nk'uko nabivuze, iyo RIB bakoresha iyo RIB cyangwa se n'izindi nzego z'umutekano bakoresha ntabwo rwose bizaduca intege. Ngira ngo nanjye mfite ikibazo mu RIB, hari umuntu wanjye cyangwa se inshuti cyangwa se wabaye umurwanashyaka wa PS mbera kuri kugeza ubu ngubu ntabwo tuzi aho aherereye. Kugeza ubu ngubu RIB ivuga ko umuntu bamufite, ariko twavuga ko dushaka ko kumusura cyangwa ngo tumushakire avoka, ntabwo ishaka kubyerekana. Uwo muntu ni nde? Niyo mwarakurikiranye ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka, hari abantu RIB yerekanye ivuga ko
ari abantu bari mu mitwe y'iterabwoba yakoreraga muri Congo, ingabo za Congo zafashe zikabazana mu Rwanda. Muri abo ngabo harimo Bwana Mutarambirwa Theobald wahoze ari umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya PS Imberakuri. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda badukurikiye, nubwo umuvugizi wa RIB akomeza kumwita umunyamabanga mukuru w'ishyaka PS Imberakuri, ibi kandi akaba abikora nkana, akaba abivuga nkana, kugira ngo atere ubwoba abarwanashyaka ba PS Imberakuri cyangwa umuryango wa Theobald. Nongere mbishimangire, Theobald yahoze ari umunyamabanga mukuru wa PS Imberakuri. Ariko kandi banyarwanda, banyarwandakazi, ibi ntibyitwe ko mbaye Petero ngo mwihakane. Ntabwo Mutarambirwa mwihakana, kuko twarabanye, ambera imfura, ambera umurwanashyaka muzima, ambera umunyamabanga mukuru w'ishyaka PS Imberakuri. Ntabwo rero mwihakana, kuko nawe atigeze anyihakana. Ariko icyo shimangira nuko atari umunyamabanga mukuru w'ishyaka PS Imberakuri, nkuko umuyobozi wa RIB nako umuvugizi wa RIB ashaka kubyumvikanisha kubera inyungu ze, ahubwo ni uwahoze ari umurwanashyaka, ari umunyamabanga mukuru w'ishyaka PS Imberakuri. Uwo muntu rero barafunze. Uyu muntu arafunzwe, ariko ikibabaje nuko tutazi aho afungiwe. Ngiye ku itariki, ndakeka ko ari itariki ya kabiri z'uku kwezi, nagiye kuri RIB, njyayo ngiye gushaka umuvugizi wa RIB ndamubura. Maze kumubura mwandikira ubutumwa mubwira ko kuva aho Mutarambirwa bamwerekaniye, bamweretse abanyarwanda n'itangazamakuru, ntabwo twigeze tumenya aho aherereye. Ubwo nanagerageje kumuhamagara aranyihorera, ariko bihamaze nk'icyumweru, ndakeka ko ari ejo bundi ku itariki waza ari ku itariki ya gatanu kuwa kane icyumweru gishize, niho yampamagaye mu gitondo ambwira ko Mutarambirwa ahari, ko afungiwe kuri sitasiyo ya polisi i Remera. Ariko ibyo nabyo biteye amakenga, kuko njyewe nari nagiyeyo kumushaka, bambwira ko adafungiwe kuri sitasiyo ya polisi i Remera. Ikintu rero giteye ubwoba nuko maze kumubura nakoze itangazo, ngira ngo ni itangazo naboheje muri iyi minsi kuwa gatanu, naryohereje neza ubwega, ngerageza gutabariza Mutarambirwa Theobald. Ariko kuri BBC umuvugizi wa RIB yiyemereye ko Mutarambirwa Theobald ahari, yemerera Abanyarwanda, abwira Abanyarwanda kuri radio BBC ko Mutarambirwa ashobora gusurwa n'abantu bose babyifuza, andashaka kuvuga ari inshuti cyangwa se abagize umuryango we, ndetse n'abarwanashyaka b'ishyaka PS Imberakuri yabereye umuyobozi. Twereye muri PS Imberakuri twanga amazimwe, tukabandwa habona. Njye ku cyumweru, ni ukuva ejo, noherejeyo abantu kugira ngo bahinyuze amagambo yavuzwe n'umuvugizi wa RIB. Ejo rero bagiyeyo bariyandikisha nk'abandi bose kugira ngo bashobore gusura Mutarambirwa Theobald. Ibyo byarabananiye, ntibyashobotse. Ntabwo Mutarambirwa Theobald bamubonye nk'uko umuyobozi wa RIB, nk'uko umuvugizi wa RIB yari yabihamagariye Abanyarwanda, ababwira ati ababishoboye bazajye gusura Mutarambirwa. Banyarwanda, banyarwandakazi, ntabwo ibyo byadutangaje, kuko tuzi ko
inzego za FPR zikora tuzi neza ko izo nzego zivuga ibyo zidakora ariko bagakora ibyo batavuga nguko izo nzego zari buziteye buri teka babashaka kunaniza abanyarwanda buri teka ibyo babakora byose babagira ngo bakore byaterabwoba ariko nubwo ku cyumweru yagiyeyo ntiyamubona ndavugwa na natumye ngiyeyo ndateganya kujyayo muri iki cyumweru nongere mpinyuze nereka abanyarwanda nereka amahanga uko ubuyobozi bwa FPR harimo niyo ribu bakora ndagira ngo rero rwose mpamagariye abarwanashyaka ba PS mbera kuri mpamagariye n'umuryango wa Mutarambirwa wo wanagize n'ubwoba kandi birumvikana niba umuvugizi wa ribu yarahagutse Mutarambirwa ari mu mitwe y'iterabwoba ngira ngo icyo yashakaga n'iki icyo yashakaga nta kindi kwari kugira ngo atere ubwoba abantu bose bifuza kumureba tukabare twebwe dutewe impungenge kuko niba umuvugizi wa ribu avuga ko Mutarambirwa ashobora gusurwa twajyayo ntitumubone murumva ko hari motero murumva ko dufite impungenge kandi ntibyabura tuzi ko ribu ikora tuzi ko abakozi ba ribu bakora nuko kandi birashoboka turabikeka nuko Mutarambirwa ashobora kuba ari mu bihe bibi nuko Mutarambirwa ashobora kuba akorerwa iyicarubozo noneho muri iyi minsi bakaba bagerageza kumwondora igihe bagitegereje kumwondora hanyuma nibamara kumwondora bazabatubwire ati nimuze Mutarambirwa umusuri buriya metere ntaguciye mu ijambo buriya ari muri amazu bajya bavuga bafungiramo abantu amazu y'abantu ngo bafite amazu atari amazu atagaragara bafungiramo abantu nyine bakabakorera iyicarubozo nibyo ushaka kuvuga ko yaba ari mwari ibyo byose birashoboka kuko niba umuyobozi wa ribu atubwiye ikintu icyo atubwiye twagikora cyangwa se akatubwira ngo tujye kureba umuntu afungiye ahangaha kuko yavuze ko afungiye kuri station ya polisi ya Remera twajyayo ibyo nyine bigaragaza ko aba dukinze ikintu bigatuma dukeka ikindi icyo kindi dukeka niwe uba wabiteye kuko aba yadushyizemo igihugu icyo dukeka rero nuko koko nayo mazu bishobora kuba nahari nuko Mutarambirwa atari mu bihe byiza ikindi tunakeka kandi cyo kirashoboka nuko ubu ngubu ntabwo bashaka ko Mutarambirwa tumusura nyamara kumusura nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo tumushakire n'umwunganizi mu mategeko ubu rero amakuru dufite nuko bari kumushakira muri babunganizi babo nge mbona ari abunganizi basa nkaho ari abafatanyabikorwa ba ribu abunganizi rero abafatanyabikorwa ba ribu ntago mpamya ko bashobora kunganira Mutarambirwa kuko tuzi ko bakora abo bunganizi ribu iba yahaye abo ikurikiranyeho icyaha ni ba bunganizi babwira abo ngabo muti mugende mujya mu rukiko mwemera ibyaha aho rero niho hari ikibazo ubu kumushakira umwunganizi ni ikibazo barashaka kumutsindagiraho ba bunganizi nakomeje kwita abafatanya bikorwa babagenzacyaha ba ribu urumva ko ibyo byose ari ikibazo ubu nanone ntabwo tuzi ko abayeho twagombye kumusura tukamushyira agasabuni tukamushyira akenda ko kwambara n'ibindi byose twe rero twadusanga niba ribu yarahagurutse ikerekana Mutarambirwa ikamwereka abanyarwanda ikamwereka abanyamakuru nuko Mutarambirwa atari imfungwa isanzwe nuko Mutarambirwa atari imfungwa
ifunzwe kubera ko yibye igitoki cyangwa se kubera ko yakoze amanyanga ayangaya nuko mutarambirwa kumwereka abanyarwanda n'itangazamakuru hari igihagararo babahaye mutarambirwa icyo gihagararo babamuhaye rero nacyo cyatumye nacyo cyagombye gutuma ribu ireka mutarambirwa tukamusura umuryango ukamusura kandi n'abamusura ntibakorerwe iterabwoba semetre kowe uhugukiye mu by'amategeko ribu iyikoze ibintu nk'ibyo ikora nabi umuntu yayirega yayirega cyane asibye ko nyine mu mategeko yo mu Rwanda ntago bisobanutse neza kuko bashobora kuvuga ati umugenzacyaha wabikoze ntago ari twe tuba twamutumye ni ukuba ntago ari ribu iba yamutumye icyakorwa rero kugira ngo byorohe ni uko umuntu yarega umugenzacyaha w'umuribu ukurikirana iyo dosiye noneho ribu ikagira ibyo bita responsabilité administrative naho umushinja umugenzacyaha ufite dosiye akagira icyo bita responsabilité pénale urumva rero ko ari ibirego bibiri umuntu ashobora gukora dushingiye ku ibyo bibazo byose baba ibyo bibazo byose biba byavutse mu ifungwa idakurikije amategeko ariko urumva noneho wambwiye uti ni umuntu utegeka ribu niwe wantelefoni urumva rero ko hari ibintu bikomeye cyane noneho ntabwo ari umuntu utegeka uyobora ribu wantelefoniye nakosura gato ni umuvugizi wa ribu ni umuvugizi wa ribu niwe wampamagaye kandi tubiganiraho na nyuma yaho niba mwarakurikiye radiyo ijwi rya Amerika makuru yabaye ku mugoroba wa gatanu yarongeye abihamiriza abanyarwanda ko mutarambirwa afite uburenganzira bwo gusura ariko nk'uko nabivuze murabizi neza abo bantu bo muri ribu murabizi neza abo bantu bakora mu kwa kwa FP bavuga ibyo badakora ahubwo bagakora ibyo aho bagakora ibyo batavuga ye metre rwose ndumva umuntu ari wo gutabarizwa no gukomeza guhanyeza ukareba sinzi kereka wareba umwanzuro wakora kuko iminota twari dufite ndabo nitujyanye turo nakora ku ikibazo cya mutarambirwa nuko nakongera gusaba RIB nasaba rwose nicije bugufi ubuyobozi bwa RIB biciye ku muvugizi wayo kuko muri iyi minsi nawe wagerageje gusobanura icyo kibazo cya mutarambirwa bakatureka tukajya kureba mutarambirwa bakatureka tugasura mutarambirwa ikindi nasaba abanyarwanda nuko bakomeza kutuba hafi bakomeza gutera ijwi mu ijwi ryacu batabariza mutarambirwa kuko turahamya turakeka ko mutarambirwa ari mu bihe bibi kuba ribu idashaka kumwerekana nuko bashobora kuba bari kumukorera iyicarubozo noneho bakaba bari kumwondora nyuma yo kumwondora bakaza vuga bati nimuze murebe mutarambirwa amagambo rero ahari nyankana nyahariye abanyapolitike bagenzi banjye nyahariye abanyarwanda bose bashaka impinduka banga akarengane ko badufasha tugatabariza mutarambirwa kuko uko iminsi ihita we yewe sinacyakora uko iminsi ihita uko umunota ugenda n'ubuzima bwa mutarambirwa bugenda murakoze ye urakoze maître namwe murakoze ubwo reka nibutse abatwumvaga nyine ko nari kumwe na maître Ntaganda wari Kigali nanjye hano muri studio za radio Inkingi ni Musabyimana Gaspard ngaho mwirirwe na ubutaha.